tugiye ku Mashyuza. Okay. Twinjira ku Mashyuza. Tugiye gusura turebe nk'uko batubwiye ngo Amashyuza yarakamye, mbese tumenye niba nibyo. Urabona ko turiho turahegera. Tugeze ku nzu ihari. Inzu y'ubukerarugendo. Tugeze ku kibuga cy'Amashyuza. Urareba rwose hari jaride imeze neza cyane. Urabona ko hari abantu baba bakora amasuku mu muvoma zitandukanye. Neza. Jaride ihari ku Mashyuza. Muriho murayireba rwose jaride ku Mashyuza. Imodoka irashyitse, turaparitse, murabona ko kabisa tayari twamaze kuhagera. Tugiye kureba dutoze koko mu by'ukuri niba Amashyuza arakabe cyane niba batubuye. Yewe gakanopi. Nta kintu wakora ngo agaruke. Hari abantu bajya barigisha. Uzi ko iriya sawa ureba hariya, uzi ko ari iyimira abantu kuriya koko kandi nashyushye. Kandi byagera wa musaza agashinga muri. Uzi ko ibyo umusaza yarabizi. Muri hariya biraga. Nkuko mubona turiho turafotora niho abantu bogeraga. Urabona ko rwose ni ikibuga kinini niho amazi yarari. Ariko Amashyuza rwose yarimutse aramanuka rwose. Muriho murareba ahantu yagiye. Murareba umusozi hakurya, hejuru rwose hari ishyamba. Murabona ahantu rwose Amashyuza yimukiye. Nahigereye rwose. Baba, we none se hano ho byaje kuhagira gute? Reba nyine nawe. Uzi ko iri suri ari ryo burya yica umuntu burya. Iri suri se warimanuka mukabaho. Rirashyushye ritari gutwika. Hano ho byaje kuhagira ute? Reba nyine ahubwo nahara mu gakono uri kureba bari ko hakiri moda. Mu gakono ngo yararimo niko numvaga bambwira. Nkuko mubibona twageze ku Mashyuza, urahareba rwose. Handi batubwiye ko Amashyuza ari igisima, urabona ko ibitaka byagiye bimanuka. Turahari rwose murahareba. Urabona ko hari n'abantu baba baje kuyasura rwose, ukareba uburyo byagenze.
kubibona niko byagenze. aha ubona ndiho ndifotoreza urimo urareba hazitiye niho bita ku gakono. Hari udukono tubiri, akari ku gakono ka mbere, agakono ka kabiri ni aka ngaka. Murakabona rwose uburyo kangana. Agakono ka kabiri rero ni aka ngaka niho murareba hano hepfo, karazitiye nta buryo twakwinjiramo ngo tukabereke, ariko niho umuntu yajyaga agahita apfa. Urabona ko nta mazi yaragiye, kambashe kuba reka ngerageze kuba nabasha kuhabereka neza turebe ko muhabona. Murabona ko nta kintu kikirimo rero rwose. Amashyuza yarakamye. Ahandi ni ugakono ka kabiri, agakono ka mbere nakaberetse. Murabona ahandi hantu nabwo abantu bakandagiraga bagahita bapfa, naho amazi yaragiye rwose. Bigaragara ko amashyuza yagize ute, amashyuza yarakamye ariko yimukira ahandi hantu. Dore ngaho naho, dore ngo icyo gisimu cyaho murahabona rwose. Murabona ko rwose hariya niho amashyuza yarigitiye, hariya niho amashyuza yarigitiye rwose. Urabona uburyo amanuka aturuka hariya yahoze mbere. Murahareba uburyo hose habaye imyobo gusa n'amatongo. Ni ukuvuga ngo aya mazi ubona amanuka rero hariya hasi niho amashyuza yarigitiye, agahenguka hehe, agahenguka hepfo mu muhanda. Murahabona rwose hariya niho amazi yinjirira akazaseruka hepfo mu muhanda aho simega icukura kariyeri. Murahareba rwose. Hari umuntu wabaga ikiraro cy'abazungu. Niho habaga harimo ikiraro cy'abazungu gifatamo hariya hakurya hariya. Burundu. Urareba uburyo bari gutogota. Arashyushye cyane gasumu. Agashyushye. Dore uburyo barimo aratogota ndagaswi. Nkuko mubibona twageze handi amashyuza yatebereye. Turi ku gakono aho amashyuza abirira. Reka nze muhabereke neza kabisa uburyo amashyuza barimo aratogota. Murabona rwose ko mpagaze hejuru y'amashyuza, nyahagazemo neza. Arimo arantogoteraho nyahagazemo rwose. Murabona rwose uburyo amashyuza aturuka hasi mu kuzimu agatogota. Kanze muhabereke neza, murabona ko uko n'umwotsi uzamuka wayo uburyo barimo aratogota murabibona byose. Murabona ko mba nabize icyuya rwose. Kubera iki? Kubera ubushyuhe buba buhari. Ni umuriro abatwika, amashyuza abatwika rwose.
ntabwo byoroshye twageze ahandi ku mashyuza tugiye kureba uburyo amashyuza yaba yaratebeye cyangwa se yarimutse. Murabona ko ntibyoroshye, ubushyuhe ni bwinshi kubera ubushyuhe bw'amashyuza batogota cyane. Niho n'ubu gutya nicaye mu gakono, nicaye iruhande rw'agakono rwose aho amashyuza abirira.